Rero capa tukuntu zoroshye, reba ukuntu zita zicika byoroshye cyane. Urabona urayikunja neza, urabona icyo navugaga by'amaleya, ni gutyo zibona zifite amaleya. Oh ubundi warangiza ukadipinga mu isosi gutya. Hello, muraho neza bakunzi ba Claire Mbabazi, mumeze neza, murakomeye. Tugiye guteka capati, new look, niyogoshesheje mwambonye. Ntabwo muzamenyera ku musatsi, ariko noneho ntabwo nzasubira muri salo kwiyogoshesha. Ubu ngiye gutereka imisatsi, ngiye kuba umukobwa. Abantu mpora mumbwira ngo mararushye kumbona ngo ndakagabo gatipe. No, ubundi umukobwa rero munyitege. So tugiye guteka capati, ako capati zidasanzwe. Ndimba narabakoreye capati nk'amoko nk'atatu: hari iz'amazi, hari izisukuma, hari zirimo makaroti n'ibiki. Tugiye gukora capati zifite amaleya. Izi dukunda kuzibona mu Banyakenya, dukunda kuzibona mu Bahinde, ariko trust me, ziba ziri soft. Ni soft capati zifite amaleya, umva ziba ziryoshye. Nanone nigeze kubona na capati zo muri Simba zijya kuba nkazo, ni nk'uko ukuntu baziteka. Niba rero nawe uri mu bantu bakunda ziriya capati zo muri Simba nkanjye, ndanabamamariye by the way, uzazirya uzazikunda. Bagira capati ziryoshye. Reka nkwereke ukuntu babigenza, urebe etape par etape, ubundi ntabwo uzongera kurya capati zisanzwe. Tugaruke mu kanya nkwereke ibyo tugiye gukoresha, nkwereka n'uko wabikora. Ibyo turi bukoreshe rero ni ibi ngibi. Izi ni kape eshanu. Kape eshanu ni kapu, urugero rwa kapu eshanu z'ifarini. Turakoresha ikiyiko kimwe cy'umunyu gitoya, ubwo ni kano kayiko gatoya gutya, mpita mushiramo mu ifarini. Dukoreshe mujya mubika namwe isukari mu bintu Blue Band yashize, mushira mu isukari tuyika nk'abakecuru. So akayiko kamwe k'isukari ngashyizemo mu ifarini. Niturangiza turaza kuza gukoresha amavuta yo gutekesha. Turakoresha n'ibiyiko bitanu bya bata, ngiye kuyiyengesha ise nk'aho iyenga. Turafata rero ifarini n'isukari n'umunyu, tubivange gutya. Urumva, niturangiza tugiye kuyengesha. Ishobora kuyengesha muri mikrowonde cyangwa ukayitereka ikaba yoroshye, ubundi ukagira gute, ukahita uyivungaguriramo. Si ngombwa ngo ibe ari amazi. Aha ngaha udafite bata, ushobora no gukoresha iki? Ushobora no gukoresha amavuta. Nk'ibiyiko nka bingahe bitanu, ubwo ngubwo by'amavuta yari muri frigo. Ubwo noneho ngiye kubivanga ku buryo itandukana, bitanga akazi kuyivanga gutya. Bata, nakoresheje bata, unsalted bata. Ufite na margarine wayikoresha nta kibazo. Ya bata yayengeyemo. Aha ngaha hari abahitamo kongeramo, hari abashiramo capa mandazi, niba batazishiramo ku njyewe shiramo capa mandazi. Akayiko kamwe gatoya onze nako kari kanasigayemo, akayiko kamwe ka capa mandazi. Ubu rero tugiye kongeramo amazi, kapu ebyiri z'amazi. Ashobora gukoresha ashyushye cyane cyangwa y'akazuyazi, aha nta kibazo. Ngiye ndakoresha akazuyazi, ndi kubona ko nta bata isigayemo. Ndi kumva ko yayenze neza, urabona ko ifu imeze nk'ikonje. Kapu ebyiri ndashiramo,
kapu imwe nongere nshiremo kapu ya kabiri turebe uko biraza kumera muri kapu eshanu z'ifarini urabona ko rero y'amazi yahuye na yado urabona tugiye kwishyira hasi tuyivanemo nuko ushaka kugira ngo kano gafarini kabanze gashire simubizi ko nacyo kakerera igipfu ubusa nta na kimwe ubundi tukabona kuyivanga neza ariko iyo upimye amazi nta byo kuvuga ngo uraza kongeramo birahura byose neza kapu eshanu z'ifarini kapu ebyiri z'amazi ashyushye ndangiza agafarini nindangiza fate yazo yose ubwo cya gipondo tugiponde gatoya ubundi tukireke kibe poze iminota hagati ya cumi na cumi n'itanu tuze kuza kugaruka ugiponda nk'iminota itanu ubundi ukaza kuza kugaruka cyabaye neza kireke gutya dutwikire ubundi ushobora gutwikiza agatambaro cyangwa se ushabizaho ni cyari wakoreyemo kabireka hagati ya minota cumi n'itanu na makumyabiri turagaruka mu kanya iminota cumi n'itanu irashize noneho tugiye gukonda urabona ko capati ziroroshye no kubireba ushyiraho agafarini turangiza rero tugiye kugabanyamo gukoramo uwo capati ingano ya capati kuko ntabwo nkunda agacapati gatoya ushaka capati nini urabona ukuntu igipora kiba cyoroshye kubera ukuntu aba ari mo bata ushaka kandi ko zigomba kuba zingana da ngiye nkunda sayizi nto kubera ko mfite ipanu ntoya ko sayizi nini nazo ni nziza noneho ukuntu tugiye kubigenza rero uhita ukanda capati bisanzwe soti capati bata twayengesheje tugasigiriza gutya ibi ni ingenzi byo bizatuma tugira ya malaya ya malaya muri capati ikintu ntuzakibagirwe warangiza ukazinga gutya mara kuzinga ukaroringa gutya ayitereka gutya tukayihorera n'izindi gutya niko tugiye kubigenza ushyiraho agafarini njya kubikwerekana nko kuri close up neza mbikwegereje ukuntu wabigenza uraroringa harya niko babyita gusukuma urasukuma amafarini hasi ntabwo ushaka kwifata hasi iba yoroshye kubera bata umara gusukuma neza si ngombwa ngo ibe pafegiti kubera ko ntabwo tujya kuyiteka turashaka kuyiha shepu yo kugira ngo ize kuza kuzana amaleya ahangaha niyo yazana amatwi nta kibazo
tugafata ya bata yacu tugasigiriza cyangwa se ya oiro turuka ku cyo wahisemo gukoresha nshatse gukoresha bata ko nagira ngo zize kuza kuba ziri soft cyane buri numva bata niyo nziza kurushaho wabura bata ugakoresha margarine wabura margarine ugakoresha ubuto busanzwe bwo gutekesha ugasigiriza impande n'impande okay nkiriya ntabwo arimo gusigiriza byinshi cyane twarangiza tukabona kugira gute kuzinga akantu ku kandi nayibonye tukabiroringa gutya twarangiza noneho tukazana gutya ugafata agatwe ugahita ushyira amaguru cyangwa ubundi ukubika ubu turarangije tugiye guteka capati turafata iyo twahereyeho bwa mbere hano tugiye kubikora ku buryo noneho iba capati iri butekwe aha ngaha niho dukeneye kuyiha shape dukeneye no kwitonda kugira ngo tutayimena cyangwa se tutayimena funga nabi kuko shape iravana aha ngaha niyo shape turi buyitekane ndebe deja za leyani mbona ngenda nzibona okay ibonye ko ntabwo nakiyoze capati zifite beseri nini gutya birahagije nuko ipanu yanjye ingana mfite agapanu gatoya buriho nubwo tugiye kujya twateka capati fata ipanu yawe itariho amavuta urabona iri empty nta kintu na kimwe kiriho dufate capati dushyireho ariko ipanu urabona ukareka igashyuha urabona ukareka ipanu urabanza ukareka ipanu yawe igashyuha ku buryo ubona ko yatangiye kuzana ubushyuhe akaba ari ubona gushyiraho capati dushyireho kame niyegereza amavuta kuko mu kanya ndayakenera n'isahani hafi yanjye aha ku muriro mwinshi wazwitaga ku muriro mwinshi uringaniye tangira kubona utuntu tw'utubabuzi tuzaho hejuru turarya capati urabona ko itangiye kugenda ibyimba hindure ubona ko leya zitangiye kugenda zigaragara uragenda uyishyira ku muriro uringaniye umuriro mwinshi niwo natangiriyeho ndayishyira ku muriro uringaniye nimara kubona impande zombi zihindutse nibwo mbona gushyiraho amavuta aha rero bigeze nibwo nshobora gushyiraho amavuta makeya narangiza nkubika namaze guhindura impande zombi wala kubateka capati ubona kuri uru ruhande nabwo ndashyiraho amavuta makeya ushobora gufata nk'akayiko kamwe kugira gutya ni ingenzi ushobora gufata kubera iki kugira ngo amavuta akwire hose kuko ntashaka gusuka hejuru
ukagenda noneho ureka igashya neza, waza kuza kureba noneho ukundi bushwanyu ukabona ko zifite layer layer. Gutya ndahamya ko yahiye neza noneho ko capati uhindura nk'iminota nk'itatu, n'urundi ruhande iminota nk'itatu, hagati itatu n'ibiri biterwa n'umuriro watekeyeho, ibihiye cyane kuko kaba gafite aka episeri gatoya, ntabwo capati zitinda. Voila. Ubona ko capati ziroroshye. Wow. Soroshye. What? Wow. Urabona rero nuko bakora layer capati. Capati ziroroshye cyane pe. Dushyiraho rero agasosi ko turadipinga. Shaka kureba uko natetse kano gasosi, muzabimbwire muri comment, bibabwire. Voila, ibyo kurya byahiye bimeze neza. Mana yanjye we, ndishimye. Nari mfite ubwoba, nabonaga zisa nkaho ziri kuvungagurika, nkavuga zino capati ziraza kuza koroha. Wow, ibanga ni ukuzipfundikira. Reka nshime Imana mpaye amafunguro, ubu ni testi. Reba, ubona icyiza cy'amaleya, reba ukuntu ziba zimeze. Oh my god, zihita zishwanyagurika byiza, ubundi ukadipinga gutya. Wow. Ubonye rero ukuntu capati zimeze, ziroroshye, zifite amaleya, ziraryoshye, zifite gu nziza kubera bata. Noneho rero iki ni cyiza cyazo, ziba zoroshye cyane. Uzabikora uzambwira, ibanga wabonye uko nta kundi, iyo umaze kuzikata kwa kundi ugenda uzizinga, ukaza kuza kongera kuzisukuma, ukabona kuziteka nibwo zizana anomaleya gutya. Ibi rero nibyo bituma ziryoha, abanyakenya benshi nibo bateka capati gutya, ndetse n'abantu bo mu Buhinde. Reka mbashimire, babwire ngo mukomeze mukore like, mukore subscribe, ndabakunda cyane. Reka ngiye n'ingendo, subira ubutaha. Cyawe cyawe, bizo, bye.